Umwuka Wera twahawe ntabwo ari uwo kugira ngo aduhe imbaraga zituma twumva ko dusumbye abandi, cyangwa se zituma abantu bose ari twe bareba. Umwuka Wera twahawe, imbaraga twambitswe, nizo kugira ngo zizane impinduka nziza mu bo turi kumwe, mu bo dutuyemo, mu gihugu cyacu, mu mijyi yacu, ndetse no mu yandi mahanga yose. Ntiwicare rero ngo urambye igihe ubona umudugudu wawe, akarere kawe, igihugu cyawe, amahanga akuzengurutse harimo abantu bataramenya Kirisito, harimo abantu bakibaswe mu byaha, harimo abantu bakibaswe n'imbaraga z'umwijima, abadayimoni bagikinira ku buzima bwabo, abantu bari mu buzima badakwiye kuba barimo, ngo wicare urambye cyangwa ngo wumve uteye ubwoba n'ibibazo bya politike, n'ibibazo by'umutekano, n'ibibazo by'ubukungu n'izindi nzitwazo ugenda ubona mu buzima bwawe. Reka ahubwo ujye imbere y'Imana. Nubona n'ibikugoye bije, bibwira Imana kandi uyisabe ibihwanye n'ibiri ku mutima wayo. Uko rero niko dukwiye kubaho nk'abakirisito, nk'abizera Kirisito, kandi baharanira gusohoza umugambi duhaye gusohoza mu buzima bwacu. Uku rero niko gusenga kugira umumaro, iyo ubwira ibyawe Imana kuruta uko ubibwira inshuti, kuruta uko ubibwira abavandimwe, kuruta uko ubibwira isi yose. Bamwe ibibazo byanyu bizwi n'isi yose kuruta uko bizwi n'Imana. Imana ntiyigeze yumva ijwi ryawe, ntiyigeze ikumva uyibwira, kubera ko benshi baravuga ngo erega irabizi, izi byose, ni nayo yabiteguye, ni nayo yabipanze. Rekeraho kubeshyira Imana ko ariyo ipanga akaga kawe n'ibibazo byose unyuramo. Yego, ishobora kubyemera ko ubinyuramo, ariko ntabwo ariyo ibipanga. Ese iyo ubinyuramo urayishingi, niyo wishingikirizaho cyangwa wishingikiriza ku bantu? Bamwe ababakurikira kuri za social media bazi ibibazo byanyu kuruta uko Kirisito abizi. Abandi abaturanyi banyu bazi ibibazo byanyu kuruta uko Kirisito abizi. Bibwira Imana, bibwire Imana. Kuyibibwira rero, hari n'ubwo ushobora kuyibwira utabumbuye akanwa, irumva n'isengesho ryo mu mutima. Tegereza ku cyumweru gusa, yibwire buri munsi, yibwire kandi uyisabe ibiri ku mutima wayo. Ndakwifuriza rero amahoro y'Imana, kandi ndakwifuriza kubaho mu buzima bwuzuye kandi buganjwe n'iri sengesho rifite umumaro, ryuzuye kwishingikiriza ku Mana no kubona ikiganza cy'Imana kiri ku buzima bwawe. Amahoro y'Imana bane nawe. Tuzongera ku munsi wo kuwa gatatu mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ndetse abumva Icyongereza wareba ku munsi wo kuwa mbere no kuwa gatanu ku masaha nk'aya nanone, kuko haba hari ubutumwa mu rurimi rw'Icyongereza. Amahoro y'Imana bane namwe. Umugoroba mwiza kandi umunsi mwiza bitewe n'aho uri.